Why do we find many people out there without jobs? No kind of reason, but they don't need to suffer the same. Have a trouble picking one up because of school fees, chamusse, because of the environment, chamusse, because of the distance. We need to keep chamusse especially kungana, because we wanna ready to come to Nakama. Ikin nanone, na vugani kujia na youth employment and innovation. What are your ways? Innovation, need to marvel technology, need to marvel women, need to marvel in the Hindura is. They take much time to invest in people who innovate. Maybe it's Singapore, Kuigigeza. Maybe it's South Korea, Zhejiangukoza, Kuigigeza. Maybe it's China Revolution, Kuigigeza. No one in the land. So, So your diversity, try killing. Kuelako isira isha. So niyo mambo tuomba kuchaje tu kama tese niwa dufita la nuzi muri yimya. Eski mimi zato zake na chama tu kirevan ba na wagomba kuigwi ni mno biza wafasha mnyo akilinde. Next. Iki ni rero nuko na bijani shije nubujo ni mikulire yumuntu. Murabizi yuko yumu na kiumna. A very dependent kuri education ya babyeyi. Kuki mubwira ngo rekizo eka gukubagana gira gucya byo byose bya muri ya phase ya mbere ya childhood. Kugeza wenda utangiye ngo kugera muri sixième primaire ubu kiri highly dependent na babyeyi. Nono wazamu kariya umaze kuba adult umusore nico gihe utangira gukora icyo bita exploration. When you are going to get a story, very hard. In the exploration, we must shake, shake, move, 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 so and keep moving. Now, when we come to go to Kenya, Ninda Gaga Chiro, our Zay Vara Pinkish. Ziliano Musin, Navuako Ari Foundation, it to Manizu Mokuiga, big Rabu Terishkama, because Makua Kufte in the Gaga Chiro values. The visitors, the Kazuva Kira, the Kamikomes. So, akenshi rero abantu bacyo bageze hano turabihorera tukavuga ngo he's now growing especially in the US he
is independent. How is it independent? Ni gute agomba kuba independent kandi ubona ko uruzi uko ibyo arimo gukora bitajyanye n'ibyo wifuza nk'umuze. So people are becoming very busy and forget certain responsibility. I know ntabwo bibuze yuko mutaba busy, mube busy ariko muzi ko hari izindi nshingano zanyu. Iyo nashe agasanga abana bajyanye ntari abavugisha, I feel a certain level of culpability kuko n'uburamu bw'abana bavuge kuryama n'uko bakora barigeze bagomba kuba natwe dukora amashuri abana bakaryama utaragera ariko rya jambo rimwe babwiye bagiye kuryama bagomba kurya. So kuba bari adult rero ntabwo bivuze yuko tutagomba kubareba. Buriya iyo murebye nko muri history y'Abayahudi, abana babo bava mu ngo zabo bafite imyaka 18 bazi ngo now you are someone who can go out and face the world. Ugeze igihe cyo gusohoka ukajya hanze ukamenya uko isi iteye, ukamenya n'icyo ushobora kuyikora. Ariko abacu turabarekura batarageza n'imyaka 10 so bifuza kubitekereza cyane kuko ingaruka zanyu nizo muzabona mu myaka iri imbere nubwo ibintu bitarimo kugaragara. So we need to think critically on the education y'abantu at household level. Kuko muri education hari iriya tubona unyuze muri academia cyangwa se ku mashuri, ariko hakaba na education ubona mu rugo uhabwa n'ababyeyi ndetse n'abo mu bana. Kandi murabizi ko kera zanadufashaga mu muhana mwabaga muzi umugabo urangamye zanze. Iyo mwabaga mu muhana mwaba muzi ngo ise w'akana akaraje, ntabwo byabaga bivuga ko ari papa wawe direct, kubera ko education was kind of a collective. Umuntu yumvaga ko agomba guhangwa n'umuntu wese kandi byari byiza, ariko ubu mwarabitaye ngo ntiteranye. Ntiteranye what does it mean? Mwacaga hantu mukavuga ngo ise w'akana pasiteri araje. Pasiteri na mwarimu ni abantu bari bakomeye cyane, kuko wari uzi ngo ni umusiga azanze bikunze aza gufatira he muri Sunday school, akwimiki akwime agatirete niba mukibuka ka gapapuro baduhaye kanditseho ijambo ry'Imana, iyo bakakwimaga watahaga wababaye cyane. So what does it mean? Byabaga bivuze iki? Byabaga bivuze yuko hari ababyeyi barimo kureberera abana b'umuryango wose muri rusange, ariko ubu umuntu basigaye bagororoka ntaka afite amakosa, twese tugatinya no kumubwira. Ni gute umuntu w'umugabo yongera amakosa abandi bagabo bagaceceka bakamureba? Cyangwa se ni gute umuntu w'umubyeyi w'umudamu yakomeza agakora amakosa abandi bakamureba bagaceceka? That collective education is very important. Hari ikintu twatinyaga kera n'ubu twakagombye gukomeza gutinya, gutinya umugayo. Kandi umugayo kugira ngo utinye ni uko watekereje ko hari undi urimo kureba no kumva ibyo urimo gukora. Umugayo ni ikintu gikomeye tugomba kwirinda rwose. Kwirinda umugayo rwose. So hano rero nanone, you become responsible of your family. Iyo bamaze kugushingira bakaguha umunani ugashaka, uba utangiye gufata ibyemezo bimwe byawe bikomeye. Aha rero niho usanga abantu bamwe bafata ibyemezo bitajyanye n'igihe banagezemo. Wareba icyemezo umuntu w'umugabo afashe ukavuga ati uyiwe bite, yari ageze igihe cyo gushaka cyangwa se kubaka urugo? So we need to be very careful in all these stages. Nanone hari ahandi ugera ukaba umudamu cyangwa se umugabo wa sosiyete. Ndagira ngo murabizi wenda abagabo bari hano n'abamama bari hano bakuru, iyo bavuga ngo uriya mugabo ni umugabo w'abagabo, what does it mean? Ni uko wabaga warenze imbibi z'umuryango wawe ugatekereza n'abandi bantu. Iyo bazaga mu muhana abasirikare baje gufata abantu, mwese mwirukiraga kwambi kwa Gapita. Gapita niwe wari umugabo icyo gihe w'abandi bagabo. Kandi Gapita agahagarara akavugana n'abasirikare agategeka abantu bamenya gufata imboko bakagenda. Ibyo murabizi wenda abakuru abatoya ngo ntibarimo kumva n'ibyo ndimo kuvuga. So hari umuntu ugomba kuba, hari aho ugomba kugera ukumva ko yego nize, ariko si byo nize bimaze iki? Bimariye iki ubwoko? Bimariye iki sosiyete? Bimariye iki isi ntuyemo? After all you are going to die. Ntabwo tubitsinda, hari umunsi uzapfa. Ikuzimu ntamere miliyoni ko ndagira ngo sosiyete yatubwira. Nupfa se uzaba warakoze ibyo wagombaga gukora? Kandi ibyo byose biri mu gihe cyawe Imana yaguhaye, ntabwo bizarenga igihe Imana yaguhaye. Imana yari yamenye ko hari ibyo ugomba gukora within your time of life. So niba utabikoze muri icyo gihe urimo uratakaza igihe cyawe. So rero hariho kuba uri mu ishuri utaraje ku ishuri, hakuba muri primaire cyangwa se secondaire, murabizi ibyo, hakaba no kujya muri za kaminuza.
amakuru mfite hano bambwiye kandi nanjye turavuka nuko mudashishikariza abantu kugira gute gukomeza kugira kandi mufite amahirwe adasanzwe ariko uzi kugera muri Amerika ko murayibonaga mwe muhari mukagira ngo biroroshe twe twabyifuje kera cyane kugira ngo ukandagire hano uje gushaka ibintu by'ishuri wumvaga ari ikintu gikomeye bana murabifite mu kiganza cyane the world is in your hand iko navuga isi iri mu biganza zanyu ko murayitegeka ariko ayo mahirwe ntabwo ndimo kuyamenya ata amafaranga bakorera ariko se mubuza wowe kora ariko nige nk'uko system ivugaga aricyo uzabitwara amafaranga abarundi baravuze ngo ni amahera azahera wenda hano muri Amerika yo ntazashira amagira ariko aho ngiye nturutse mu Rwanda n'ahandi bajya bambwira ngo yashize kuri konti uzarebe iyo ufite kadi yawe ugiye kuri banki hari igihe bakubwira ngo there is insufficient fund mwebwe ntabwo rero yabagaho birashoboka ari n'amahera mwebwe nagira ngo ugira sisiteme ikwemerera no gufata credit ukaba waretira nubwo wenda uri muri minus you do it but still it's minus minus ni ukuvuga ngo minus my wealth minus my capacity that's what it means icyo bivuze nagiye muri mwe uvuga ngo namanutse niko kujya munsi y'umurongo mureke abana baje kwiga bari ushobora kumva ati ntabwo ari ngombwa ko bose biga ngo babone za doktora cyangwa se ariko ntibiga ubumenyi bukenewe ntabwo ari ngombwa ko abantu bose biga doktora ariko nta nubwo ari bibi ntabwo ari bibi pe cyane cyane ko twebwe dufite iki dufite retari mu mateka yacu dufite retari ngeza gufata uno murongo wo kwiga nuko nicaye nkareba navuga ngo mu muryango wacu mugari bimeze gute ko nabonaga bari imbere yanjye nkabona ndetse bano ni basaza bamuze barangije hari n'abandi we is going to take the lead ukabona uko abantu baza bati ukavuga ati ese hari icyuho gishobora kuzamuka mu gihe kiri imbere hagomba kuboneka abandi bantu batangira kugitekereza bakagisa we have to think about it. So education is very important ngombwa cyane next so ikindi nanone impamvu umuntu agomba kwiga ni uko you need to have what I call transformative and change mindset in order to achieve the goals at each stage of your personal growth ni ukuvuga ngo ugomba kugira imitekerereze ihinduka ugomba kugira imitekerereze ihinduka itasitamina itaguma ahantu hamwe iyo umuntu yiga aba arimo gushaka kugira ngo agire imitekerereze iza gute ihinduka ijyana n'igihe agezemo cy'ubuzima bwe cyangwa se cya responsabilite ze hari ahantu mujya bakavuga ngo twicaye muri forumu zitandukanye bakavuga ngo ikibazo tubona ikibazo abantu bafite muri mindset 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 is it a giant which cannot be addressed ni lion yicaye ahantu somewhere bituma mbitwe naje ndimo gusoma igitabo kivuga just shift your mind because I thought we need to think about it so mindset rero ndaza kwisobanuraho gato you need always to question whether there is a need for a change and transformation mu gihe utaricara ngo utekereze ko hari ikintu ugomba guhindura ntabwo ushobora kugihindura birabanza bitangire mu gutekereza ko hari impinduka ikenewe numara kubona ko hari impinduka ikenewe then you will gather all means needed to make that change happen so ugomba kwicara ugatekereza ko hari ikintu kigomba kuba uzanze bikunze kugira ngo hari impinduka runaka utarayitekereza ntabwo ishobora kuba niyo mvuga ngo until you feel the need to change or transform things you cannot undertake the journey towards the transformation ntabwo ushobora guhinduka ntabwo ushobora no gutera intambwe ikuganisha guhinduka mu gihe utarumva ko ari impamvu ituma uhinduka siko bimeze niba twabona tuvuga
my colleague Jean Paul yavuze n'abandi niri tuvuga bijyanye n'ubwoko bwe. We are just talking. Majority of us baravuga gusa ko ntibarumva neza impamvu igomba guhinduka. Uko niko ntekereza. Ababwira ni umwarimu, umukara ni umukara, umweru ni umweru. Niba utarumva ko ari impinduka igomba kubaho kandi ntutekereze ko ari n'undi uzanayo gukorera. Who is feeling ninde urimo guhura n'ibibazo urimo guhura wenyine. Reka mvuge iki kintu, muri muri Amerika, they don't care. Europe does not care. Uburundi does not care. U Rwanda tuvuga does not care. Bafite responsabilite zabo, namwe mufite responsabilite zabo. Reka nabyo mbivuge mu byumve neza. Ku giti cyanjye nabivuga mu byumve neza. Ni ukuvuga ngo don't blame anybody, blame yourself. Ntihagire umuntu ushinzwe gucira urubanza. Ntugire igihugu ucira urubanza. Ntugire sisitemu ucira urubanza. Wowe wenyine wicira urubanza. Numara gusanga rutagufata, ubone ko rubaciye. Kuko kenshi hariho ufite de responsabilite umuntu agira. Ni igihe ufata ibintu ukabyegeka ku bandi. Kandi ari ibyawe, ari wowe nyirabyo. Until you feel you need to change, then this is going to be possible. Birashoboka ushobora guhinduka mu gihe watekereje ko ugomba kugira gute guhinduka. Your inner person is very important. Buriya mwese ntuzi ko murimo kundeba. Hari izindi si murimo ntazi narimo kundeba. Uwari abicaye hano bageze mu kamuna. Hari abicaye hano bageze somewhere. Hari abicaye hano bageze ahandi hano. Siko bimeze se? Ukagenda ugasohoka ukagaruka ugasanga bizoza arimo kuvuga. Ntacyari kuvuga. I don't know what you are going through. Ibyo rero byinshi biri muri wewe ni byo byinshi. You need to control that. Niyo mpamvu rero uri responsible for yourself. Ntabwo ushobora kumenya ibyo urimo gutekereza. Ntabwo ushobora kumenya isi murimo. I don't know your world. Sinzi isi yawe iyo ari yo. Ni wowe wenyine uyizi. Kandi ni muri wewe, ni muri wewe, ni mu mutima wawe, ni mu mitekerereze yawe, ni mu mikorere yawe. That's true. Uko niko kuri ko. Nanjye ni uko niko. Next. Now, education helps to address the deficiencies in our mindset. Deficiencies ubona ushaka kugaragaza ko hari ibibura mu mitekerereze yacu cyangwa se no mu mikorere yacu no mu mivugire yacu. Ubundi mindset ni iki? Nagiye kuri internet kugira ngo numve icyo bishatse kuvuga. It is a set of cognitive faculties, including consciousness, imagination, perception, thinking, judgment, language, and memory. Iyo tuvuze mindset ni akagambo kumvikana ari gato cyane ariko gakubiyemo ibintu byinshi cyane. So when we talk about you changing your mindset, iyo tuvuze ngo uhinduke, tuba tuvuze ngo ibi byose biri muri wowe. Ugomba guhindura uburyo biri biteganye, uburyo biri programme, uburyo biri set. Birumvikana. Iyo tuvuze ngo imyumvire y'umuntu ni uko, nuko nicyo bivuze. So it is usually defined as the faculty of an entity's thoughts and consciousness. Hariya muri thoughts ni ukuvuga ngo hari ibitekerezo, imitekerereze yawe na conscience yawe. Conscience nayo irimo ibyiciro bigera kuri bine. Hari ibikorwa tutitaho, akaba n'ibikorwa twitaho, akaba n'ibindi noneho bimeze nka hard disk ya computer yicara ukaregistra ibintu byose wanditse mu buzima bwawe. Niyo mpamvu wicara ukibuka uko iri muri primaire, ukiri umwana, ahantu wogeraga, ahantu wanyuraga. You still remember that? Urabyibuka cyane. Ubwo ngo hariho a part of your consciousness ibifatika bibika kugeza igihe uzumva wenyine ushatse kubihagarika. So iyo tuvuze rero ngo imitekerereze yacu tuyihindure, tuba tuvuze ngo duhindure uburyo dutekereza, uburyo tuvuga, ibyo dushyira mu mutwe wa, ibyo tuzanamo, ibyo tuvomo, ibyo zose no kureba niba bidufitiye akamaro. So, education improves those different faculties toward their greatest version. Iyo mvuze greatest version, ni ukuvuga ngo wowe uko umeze uyu munsi, ntabwo ari ko wakagombye kuba umeze. Hariho indi version of yourself. Hariho urundi rwego wakagombye kuba urimo.
hari kindi cyicaro wakagombye kuri mu buryo bw'imitekerereze yawe. Niyo mpamvu nubwo waba urimo gusaza ntibivuze yuko utagomba kugira gute guhindura iyo miti. Uko usaza niko ugenda unabihindura. Icyo nacyo ntitwagihagarika. Kalucengo niwe wavuze ngo ituma iwe yemera ko Imana iriho ngo ni uko umuntu azasaza ngo ari we bihaye bibaho ariko ntabimenye. Yabyumvise ngo impamvu yemera ko Imana ibaho ngo ni uko umuntu azasaza ari we biba birimo kubaho, mbese ari we urimo gusaza ariko ntabimenye ko aha yasaza. Muri bice atari igitekerezo gikomeye. Yize amashuri angahe? Yari afite ubwenge karemano. So, no kuvuga ngo hari urundi rwego, hari ahantu wakagombye kubura. Niwicara buri munsi ukumva ko uri satisfied n'aho uri, then ufite ikibazo gikomeye. Ufite imodoka nziza, it's fine. Ufite inzu nziza, it's fine. Abana bari ku ishuri, it's fine. So what? Hari urundi rwego. Hari another level of aspiration. Hari ahantu ugomba gutera zanze bikunze. Niba ufite imodoka kuko utagira uruganda rw'imodoka. Niba ufite wenda uyu munsi you are just dealing with a certain cash flow nayo itari stable kuko utagira cash flow iri stable. Nta kikubuza kubikora. Nothing should stop you apart from your mindset. Nanone naje no gusangira iri jambo which we can take opposite of it. Ni ukuvuga ngo setting urabona ino meza ukuntu bari bayipanze hano nayibonye uko twari twicaye kare it was set niko yari imeze ariko byabaye ngombwa ko tuyimura mbwira ngo nkoreshe ino screen. So there is a time you need to move your way you have set your mindset. Imitekerereze yawe ugomba kugira igihe uvuga ati aho umaze igihe reka twimuke tuje ahandi. Hari ubundi buryo bwo gutekereza ibintu, hari ubundi buryo bwo gukora ibintu, hari ubundi buryo bwo kuvuga ibintu, hari ubundi buryo bwo kubana n'abantu, hari ubundi buryo bwo gukora ibintu ubundi buryo butandukanye. Reka mbabwire iki kintu mbavukamo ndabanza. Kuki mudashyigikira abandi? Ugiye imbere kuki mutamushyigikira? Ufashe inisiyative kuki mutamushyigikira? Uvuze neza kwereka mutamushyigikira? Uteye indirimbo nziza udashyigikira? I travel a lot kandi aho hari umunyamurimo njyanye na kandi mu kwezi kwa cumi nari burayi bakambwira ngo baratandukanye. Hatandukanyijwe n'iki? Batandukanye cyakora wenda mushobora kuba mutari mbona ari kumwe kugira ngo abantu batandukanye nuko baba babanje kuba hamwe. Mindset. Jean Paul niba afashe initiative cyangwa se Michael cyangwa se nawe kuki mutamushyigikira mu muhimbaraga nako kukacu kuki mudashyigikira? What is the problem? Bitwaye kushyigikira ninde uba ukorera ubwoko bwanyu s'umuryango wawe ubuje ejo uzaba uzi uwo nzaba ndiwe cyangwa se nzaba ndi kumwe nawe. Tureke kuba abagaratiya. Abagaratiya mubirinde rwose ko nayo yabwiye ntacyo uzabimara ko nanjye ndimo ndiyibwira. Ariko iyo mbonye umuntu wacyo kuri ayi sapoti kuko ntashoboye gukora nk'ibyo yakoraga reka mufashe we abikore. Bariya basaza ariko babikora abakecuru bacu naho twebwe ubona injya mu ngenda ubage bifashe kubera iki? Imyumvire. The giant called mindset. Umuntu akarire ntakorera. Next. Ibi birasubiramo bya bindi navugaga. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese
igishimishije nuko afite capacity n'ububasha bwo guhindura imyumvire yawe. Muri twebwe harimo faculty, harimo iyo option yo kuvuga ngo uburyo ntekereza nshobora kubihindura. Buri muntu wese arabifite. Ikindi gishimishije nuko ya education ya nubwo itabiriye mu ishuri ariko iyo twigira no mu bandi bantu iradufasha kugira gute gushepa imyumvire yawe. Ikindi nanone, mindset should be dynamic to adapt to the new context. Niba imitekerereze yawe idashobora guhinduka ngo yimuke ijyane n'igihe ugezemo, then ufite ikibazo. So, ikindi nanone, you are the results of your thoughts. Ubu icyo uri cyo gihwanye n'icyo utekereza. Birumvikana? Birumvikana? Nizere ko nakoresheje ikinyarwanda cyumvikana. So, ni ukuvuga ngo icyo uri cyo uyu munsi wa none bijyana n'imitekerereze yawe. Ntukiga uzagaye icyo utekereza. Kuko you are an outcome of each other. Nuvuga ngo uri resulta, uri imbuto y'icyo wabibye mu mitekerereze. Icyo wabibye nicyo usanga. Ntabwo utera ibigori ngo wazi ibishyimbo. Niba wabizemo ibitekerezo bibi biri negative, ibyo bizatuma bakubona muri ya muntu ni mubi. Kandi utabizi ko babivuga benshi niba banakubwira ngo bazavuga ati none uzi ko twavuze. Kwagabire n'akana ko turavuga ngo ni mubi mu mitekerereze yawe. Niba kera bagiye babikora. Niba hano bicaraga bari gufata umugabo tumutuma niyo namubwira. Araturembeje mu muhanda arimo gukubita umugore. Agende bamutuke. Niba kera bafataga ni naba kera banabitinyuka. So ni ukuvuga ngo ibyo utekereza ibyo bitanga icyurico zawe. Kandi icyiza ni uko mwese mwemera Imana iravuga ngo ibyo nabaremeye gukora nibyo mugomba gukora. Nabamenye mukiri mu nda y'ababyeyi banyu kugira ngo ngire gute bagire abahanuzi b'amahanga yose. Nuvuga ngo umuntu avuka afite a certain capacity muri we byanze bikunze, niba ubijyanye muri perspective y'Imana no muri siyanse niko bigaragara. Iyo capacity rero iba nziza cyangwa se ikoreshwa kuri degre y'ubushake bwawe. Degre y'ubushake bwawe niyo igaragaza n'icyo ushobora no kugeraho. Ese kuki dusanga harimo abantu bakize cyane hakaba n'abandi babakene cyane? Ni ukuvuga ngo ni imyumvire itandukanye. Uburyo umwe yumvise kimwe, umwe niba baravuze A, iwe yumvise O. Kandi bavuze A. Ariko akayumva akavuga atanashaka no kuyumva ko bayivuga. Kubera ko ahubwo baramukoraho. Kubera ko dufite abantu benshi mu bwoko bwacu bicara badakora. Wenda hano murakora ariko hari aho bari badakora duhangana nabo umunsi ku wundi. Abasore bantu murabazi n'inkumi bicara ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu badakora, barangiza bagataha mu ngo z'abakuru babo nimugoroba. Icyo ni ikinyejana twa kagombye kuba tukirimo. Ntabwo aricyo. Mwese murabizi mwagiye mushaka mufite abantu b'abarumuna banyu b'abakuru banyu inyuma n'abasobanuye banyu rwose. So what does it mean? Iyo ni sinye y'ubukene bw'imyumvire. Wababwira ati nimuhaguruke mukora ati kangaka ni umuntu mubi. Ni umuntu mubi kubera ko wamwigishije gukora. Njye nashatse mfite abana batandatu ntarabyara n'uwanjye n'umwe. Bose bashaka ishuri. Ariko mwe ngo nababwira ati hari imyaka, hari ibyo bakagira ngo ni ibiki. Hari imyaka cumi n'umunani n'igare ntabwo muzaba muri muhanda ko nzaba ntarabahaye ubushobozi bugomba gutuma mwitegura. Imyaka cumi n'umunani yarageze ndabasohora. Byaba nanone aho mwembwiye ku ishuri rageto y'amezi atatu ukwa kane uzigwanze wenyine. That's good data. Ubu ni abagabo bariyubatse ingo zabo bose. Imyumvire y'abantu ni uburyo tugomba kwereka abantu. Kandi ubu niba twari batandatu niba nanjye nka wa karindwi na madamu w'umunani urumva ko ari imbaraga z'abantu umunani zirundiye ahantu. So nidukora ubu bice bishatse kuvuga hari ibintu rero dukorera tukavuga ngo reka tubikore gutyo gusa ngo batange batakuvuga yari bari. You are responsible for yourself.
yaje kurangiza wenda natsinze impamvu rero abantu barimo kugira interest igabanutse mu kujya kwiga sinzi impamvu yakagombye kugira ngo ariko abantu benshi barimo barareba amafaranga hano income generating option during the first years of their career. And the higher education learning and research is initially not financially rewarding. Jadu mwari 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 uretse inzu wakubaka hano no kugura imodoka wenda no kuyinvestiga muri kampani ni iki kindi wakora kirenze birahari kuko ntagira imanti biliyoneri kampani y'umunyamurenge kandi kugira ngo bishobore no gufatikanya n'abandi wenda ntabwo uzabishobora kandi ubwo wenda muri ibi murimo murafata mugasevinga $2,000, $10,000, $100,000, $150,000, $200,000, $250,000, $300,000, $400,000, $500,000, $600,000, $700,000, $800,000, $900,000, $1,000,000, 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 $1,000
about what investment you can do with $1 million. Whatever is your market. Are you moving carry animal to one of the guests in the bank? I just get up as a result. Why are you taking that money? Cooking with Amogati, Kanaka from Wernemo, who was booked by a company to look at the skills of a farm. Nayana Kanaka. I'm your cooking. I'm going to go to the company. Why not? You can buy a Mahoro bank. And then you buy your shares. How are you going to do it? How are you going to do it? How are you going to do it? Legal instruments are also correct. I'm going to go to the house.
ariko yarafite ubwenge ubuto bwo mwebwe gufite ubunani ababyeyi bacu barabikora iyo umubyeyi agenda agafata inka akayigurisha yarangiza akayiguramo akamasa akagatereka what does it mean cyangwa akayiguramo ibimasa bibiri cyangwa bitatu that's an economic principle ikomeye cyane hano mufite abantu bakoze mu mabanki mufite abantu bakoze muri domene zose kuko mukicara mumubwire bank amahoro bank cyangwa se our bank sinzi izina mwarije icyo ari cyo cyose nubwo mwafata amazina yanyu yose mukayateranya kugira ngo wenda nawe inyuguti yawe ijemo sinzi uko byabaye ariko kavuga farararararara bank cyangwa umuntu uko yitwa bank at the end mukaba mufite amafaranga You are my people. I'm part of you. How can you create your wealth? Niko dushobora kurema ibintu bizagutunga bigatunga na generation niba yari yo witekereza wenyine uba wabyishe gusa kandi kiza nuko opportunities zirahari ariko ntabwo tuzikoresha next nona iraporo yasohotse ejobundi igaragaza impamvu zituma abantu baza muri za Amerika cyangwa bahunga ibihugu byabo iragaragaza ikambwira ngo abaza bavuga ko bashaka kuza kuri education bashaka gukomeza kwiga ni hagati ya 5-7% abandi n'izindi nyungu zitandukanye iyi raporo yakozwe ku isi yose ntabwo ari iyanjye noneho abaza baje gukurikiza business prospect ni hagati ya 3-6% umuntu waje hano avuga ngo ngiye gucuruza muri mazamura ukuboko hejuru wavuga ati njye ngiye muri Amerika ngo nshaka ncuruze so bipfira mu iteruka uko uhagurutse ariko niba hari umuntu waje avuga ati I go for US I know there is more opportunities I'm going to do business njya mbwira abantu ngo ngiye nanjye bizagera nanjye ngahinduka nkava muri academia nkajya muri business so ikindi nanone jane or a company family member gusanga bene wacu cyangwa se abo turi kumwe mu muryango hagati ya 3-3% so urumva ko hari impamvu nyinshi zazanye abantu nawe murazifite ariko there is possibility yuko mushobora no kuzimbura kera ko arageze hano si byo kuki mudafata amafaranga muje muri West Africa Chad, Niger, Morocco, whatever birashoboka niba wenda ubona hariya bidashoboka ariko hari n'ibindi bihugu njyayo ngeze ahantu kenshi mpita mbona iyo hariho gap it's already a sign of opportunity iyo hariho gap hari igihanga runaka ni ukuvuga ngo biba bigiye ko hari umuryango w'iki w'ikintu kiza ashobora gukora mugafata amatike mugabatereka tuje muri Niger buriya muri Niger kugira ngo bajye imbuto zabo bajye imbuto zivuye mu Bufaransa kandi bafite imirimo itandukanye bashobora guhinga rero ntacyo uzabona twari unavuye hano ugasubira mu buhinzi kandi kuko niko bifite amafaranga next so nagerageje gufasha wenda iyi ni slide nashyizeho kugira ngo mbereke ko kwiga nabyo ni investment itoroshye kugira ngo urangize wenda doktora cyangwa se uje no muri postdoc ugutwara hafi imyaka 10 ugomba kumva ko ari investment ushize
Dr. Elvin kugira ngo yigire cyacu ibuka ko leta y'u Rwanda shimira cyane yarishije hafi miliyoni mirongo irindwi z'amanyarwanda kugira ngo ndangize imyaka ine yo kwiga urumva ni investment committee. Next, wenda ikintu nashaka kuvuga hano ku banyeshuri manuka isubira inyuma gato goba ndi hano ndimo kwiga muri Afurika y'Epfo nagiye tutazi icyongereza abizi gutanga murabizi ko ntacyo twiganye cyane ngezeyo wavuga ikintu ntumve n'icyo kuvuga kandi icyo gihe nari umwarimu ntanze urupapuro rwa mbere ngo bankosore nsanga ari umutuku gusa ntanze ubusa naje gukora iki naje kwiga naje kwiyandarika hano bazamfunga bizagenda gute utsinzwe uri umwarimu hotsinga undi ariko umwarimu wabo wagiye kwiga ugatsinda ikibazo gikomeye ngo murabyumvise ntatwumve gusa icyo nize hariya ni uko nta muntu uvuka cyangwa se ubaho ari perfect siko ariko you become perfect through imperfection birumvikana uvuga ngo ugera ku kintu wanyuze mu bindi bikomeye buriya nimubona abantu bakomeye cyane ku isi muze mumenya ko banyuze no mu bikomeye. Antoine Rutayisire niwe watubwira akavuga ngo nimo hari abantu bavuga ngo icyampa nkaba nka Antoine Rutayisire ntabwo yatubwira ngo nta Antoine Rutayisire nuko usubira mu mateka ye ukagira mu bibazo yanyuze kugira ngo ube Antoine Rutayisire muramuzi mwese muvugabutumwa mu Rwanda. So rero ibyo tunyuramo byose ntabwo ari bibi ni byiza biraducyaza ariko uza kurangiza nibuka yuko ari igihe bahaye urwandiko rushimira ko narangije mbere y'abandi bose kubera iki apazisa narihangaye maligre arabatwaraga bakare akambwira ngo dufite uko twigaga bambwira ngo nikwigisha bagenzi bawe ngiye kwigisha noneho nshaka kuvuga wayi muri ubu cyo igreke so mu cyongereza birananira pe so noneho nawe reka mvuge mu gifaransa ndimo kwihuta ntabwo wamenye ibyo ari byo igihe navuze ngo wayi ti mayinasi wani mpita mvuga ngo igreke te mayinasi wani mwarimu ibyo ni kuri makuru yicecekera dusoza aramaze ngo wayi yukani foru nawe yavuye mu Rwanda ntabwo uvuye muri iri tere yari mu Rwanda uretse biriya rundi rundi wavugaga ni urugifaransa ibyo mwese mufite aho mwagiye mugoboka murabizi ariko ntibyavuze cy'uko mugomba kuhavuga mwarahavuye niyo mpamvu nabishyizeho ino slide buri muntu wese afite urugero rwiwe umuntu w'umwarimu wa kaminuza ndimo ndigisha kimwe n'abandi so ni ukubera iki ni ukubera ko apansisite icyo washyizeho umutima byanze bikunze kirakunda wenda ibi n'ibijyanye n'ibyo akora by'umwarimu ariko icyo nashaka kubabwira ngo mbe profesa nk'uko mwahoze mubivuga byafashe imyaka cumi n'ingahe n'itatu ariko urabiharanira usaba imbaraga nyinshi cyane abanyeshuri ngo baguhe rentingi bakurankingi uburyo urimo kwigisha bakoze rankingi nuko bigaragara ko mu by'ukuri bampaye amanota yo hejuru cyane ariko icyo nakuyemo hano nacyo ngiye kubabwira don't do good things because you want to be appreciated but do good things to satisfy your inner person then the effect will be appreciated ntugakore ikintu buri gihe kubera ko hari abantu bashaka kugushima kandi ibyo turabigira aribo bavuga ngo bavuga ko wowe ukora ibintu gusa utitaye niba bagushima cyangwa se batagushima icyangombwa ni muri uko ukora ikintu gihamanye n'umutima wawe wowe ngaho ndagutangira buriya n'abiyahuzi bakora ibintu bijyanye n'umutima wawe whatever negative effect biba biriho that there is a sigh and a sense of satisfaction ariko wowe ntukore ibintu ntutekereze ko ngiye gukora ibintu kugira ngo ariho barashire ukore ibintu kugira ngo ukiri muri wewe cyangwa se the person who you are get satisfied kandi ibyo ukora nanone bizagira gute bizashimwa nyuma next so twebwe muri domaine yacu y'ubushakashatsi
ibyo duha agaciro cyane ni publication impapuro twandika amartikle twandika nihaye intego y'uko buri mwaka nibura ugomba gusohora 2 articles ikintu gikomeye muri akademi ubwo nimo nabwira abanyeshuri ariko birashoboka so kugeza ubu ushobora kuba mfite publication zigera kuri 60 ariko narabyize hari n'ibitabo hari amajournals hari n'igihe bagutumira kujya gutanga ikiganiro kirimo kirimbo bivaho biva muri education so nimo nashaka kubaka which is when I was invited to UK, when I was going back. But I think if we want you to come just to speak for us 7 minutes. Bandira tike, kuva mu Rwanda. Ndetse na visa, na hivyo ni mwenye gito wa issue a double, from a pound magana tano. So we got to say, that we got these are the effects of education. Kwa erako, yoza kuwa nara, so nani kicha kuseta kwenye mwana namu, mwana kundumi. Imagine, ndewe umwana we ari bakantumira to go and make a presentation for 7 minutes with a cost of about £5,000. So bivuze bahagaciro ibyo abantu biga ibyo tubiha agaciro cyane kugira ngo abantu bacu nabo bazagire akamaro hari ibindi wenda iyi powerpoint ndazakwiba hari ibindi byinshi wenda abantu hano mu Rwanda barabizi ikora ibyo gukora ubushakashatsi gufasha igihugu mu buryo butandukanye ufasha abaturage mu buryo butandukanye ibyo bikora kube kandi bigera byose biri muri Dreamza kugira ngo ntekereze kuba umwarimu nabitekereje muri 94 turi butanga 94 niyo njye nicyerekeza ko ngomba kuba umwarimu wa kaminuza kubera ibintu bindi icya mbere wakora n'umwarimu ukijijwe utanga indangagaciro z'Imana arangiza akigisha na siyansi icyo ngiye nicyari mu mutima wawe icyo numvaga mparanira kubera ko hari abavuga ngo abarimu ntibemera Imana so nashaka kwerekana ko hariho n'abantu bashobora kuramutse kwemera Imana icya kabiri ni uko narebaga abari imbere yanjye batwigishaga ba porofeseri kubw'Imana Rutazibwa ba Kigabo nkavuga nti hari imyaka bazaba bamaze kuramutse gusa ntakenewe abandi bantu basimbura abarimu icyo gihe twafataga abarimu bavuye muri UNDP mu Buhinde na hehe uvuga ngo dufite karansi y'abantu so ifu gutekereza icyo so njyewe nicyo gihe nateye 94 kubera ibyo rero byatumye mbigumamo cyane kubera ko mbikumva baza kubabwira impamvu ibyo ukora bigomba gutambuka n'igihe washyizemo urukundo rwazo ukanabishyiraho umutima wose next next wenda ni project zitandukanye next next now go back a bit yes now icyo navugaga hano education helps to shape one's ideas toward the change of transformation n'ubwo ikindi gikomeye hano nuko education dufasha kumva neza ibibazo buriya ubu twatwicara turimo kuganira ibibazo byo mu karere k'Ibiyaga Bigari ndetse na Kongo kugira ngo mugire speed analysis iri profonde ikomeye igomba gutambuka amarangamutima ntabwo tugomba kujyanwa n'amarangamutima reka twicare tuvuge mbese ikibazo ubwoko bwacu burimo kunyura muri iki kibazo kimeze gute who is the author what are the causes exactly we need ikibazo cyahereye cyakenge cyamure twebwe tutaravuka n'abari imbere yacu bataravuka kuki kigumaho so ntabwo ushobora kubitekereza udafite iyo capacity yo kubitekereza ntabwo mugendera muvuga ngo hari abo twumvise igihe kimwe akavuga ngo kuri bibiza ngo batise bimeze kuramaza ngo bimeze kuta abantu bapfuye bashize iriya that's all umunyamakuru araguhamagaye from BBC icyo nicyo kirimo kumubwira abantu bapfuye yes barabizi ko abantu bishwe n'iki niye mpamvu ituma bapfa icyo nicyo yaramuteze ko agomba gusobanura so kwiga rero bituma abantu bagira esprit analyse esprit critique yo kwicara mu gasasa inzobe mu kavuga ngo isi ikibazo kirimo gucamo wahe kirategwa ngo ibintu tunyuramo birategwa next never feel intimidated by anyone remember you are no less or better than the other we are all equal but you are unique and do things in your unique way nitabuchuye kwa sana mama no mugande kesi yani nitabuchuye mu baragaza shifting your mind na uzima bwa nanje so ndavuga ngo wewe wiye wewe nyine uri wewe donc you are
You are yourself. How do you know when you wear it? Once we use Venus menu, Candy, according to Wujoka, Wujo movie. Rugo Yara, my foot in Wujoka. Be yourself. You need to be yourself. Next. So, it is important to look at what is the gift you need to give to the world. What is that the world will remember from you? No man gives. Niye man shaka buisi, umazeri ni akina na buri. The world that's holding you. Isi ya ufashika kurela, ni kuge kuisi. Ni kisi za kubukira. Ni kisi za kubukira. Iki na nani? Harikinzwa kwa strategic plan, kwa action plan. Mwalimu zimia sisi jambo la mwalimu kuzewa kuelewa muri business. Mariko se strategic planning uzima kwa wimezidi. Being in the US is it the final stage? Ahuru huni yao final stage ya uchangu sarizi miles gomba kugeuka. So nuna angoniwa jambo la richa uzima kwa njia mshirika mwalimu. Kukona shingi kuri principle me imani kwa mwalimu na alama za kinyia kaya mirongiri mimi renga mirongiri na. Let me take that as an assumption. Muri imyaka 80 niki ngomba gukora kugeza yuzuye. Utaricara utekereze rero uko kuno. Hari ahantu utaragira. Nuwa ngo iri ya myaka niko butuzi. Numwanya. Bavuga ngo utaza gaciro kigihe azabaze amezi 9 umuze yamara n'umwana mbuno. Ategereje umunsi we gusanya mama amezi 9. Iyo wicaye ugomba kuvuga ngo se ubu buzima bwanjye mfite ni resource nzabukoresha imyaka 80 nzaba ngeze ku gafata imyaka y'amashuri ugafata iyo kubaka urugo rwawe ugafata iyo kubaka sosiyete ugafata iyindi ugafata iyindi ugomba kuyigabanya ukayihiga niyo mpamvu buri iyo mugiye gusenga mu kwezi kwa 12 kuri bonana bamwe bajya basengera ibintu batazi imigambi ufata uzukaruka mukavuga muri mwaka muri sizona narigiye gukora narigeza kubera ko wiragira ukicura nta muntu ukubaza ni ikibazo gikomeye cyane ufite ubasha bwo kwicara ukavuga ati ubuzima bwanjye dore igihe muhaye dore icyo nzakora dore icyo ngomba kugera it's very simple no niba ufite ubuzima nka resources zirari nk'amazi yo muri Tanganyika gusa temba ni ikibazo gikomeye hari umunsi umwe azavuga ati I need you come. Venu sana. Kauni ya andi ya lakawa hakuru kari kwa kawula. Uwagani. Naone ho. Ukezimbele wala kwa etisi. Nyaka na kuhari. Tell me, can you convince me? Ko, utaka kwa mtipoza. Buri ya ni mahavi mani tuwa mafranga. Kwa mwani kwa mafranga nukuwa wanje kuteke nchuza ya college. Ura mwimani gugu zima nubu kore shuko ibishaka. Then the owner will get it back. Wena nubuna nubu kivye nubi hama njeno kuzare kono kore mwisi. Sese biblike. So iki nanone, ugomba kui waza mwese, nuruhe uhare guanje ngie kuza na kuri yisi. Ena nivuze kani. Iyo uicha hii, ushwara kuwa mkondori chona koze kuisi. Ushwara kui kuita ugatuzu kama wanba. You cannot do that. Have confidence with it. Have confidence with it. You can't do that. You can't do that. You can't do that. You can't do that. One needs to live his life to the full potential. No, sister, I'm going to say, I'm going to say, Mubuzukuri ntabwo nageze kucyo numvaga nakobanga. Nokuwa ngo mu buzima hari ahantu wagombaga kuburi. Ariko kubera kuticaye ngo utekereze uvuge ngo dore aho ngomba kugera na uzaguma aha. Kwemeza. Reka mvuge na mafaranga ni mushobora kumenya. Yaya ni muzamanga tahantu ngo gucuruza. Hari umuntu uzagukira akagwambaye need to raise $100,000. Cyangwa se ukiyintego runaka y'amafaranga ugomba kureza nyakumwana. Ibyo byo ndagira ngo mwana bitekereze. Am I right?
kugiza seso gusa sinzabe se warukwara wicara ukavuga ati nihaye gahunda yo kugeza amafaranga ngana gucya muri konti yanjye umwaka uzarangira yageze ukiha discipline ukabikora bizabinangirana ariko wabitekereje hari ababikora ariko that's good ariko noneho ikindi kibazo gikomeye si ukugera aho wageze ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo se ahangeze niho nemerewe kugera gusa cyangwa hari ahandi nishobora kugera no one will stop you it's only you can stop yourself ni wowe wenyine ushobora kwibuza kugera ku byo ushaka kugeraho nawe icyo nashaka ni ukuvuga ngo ibi biratuma haba creativity hakaba courage hakaba kugira positive attitude positive attitude iyo nagira ngo twese turayumva ni ukuvuga ngo ugomba kwicara wumva ko ibi bintu bishoboka iyo wavuze ngo ntibishoboka ndeje biba bigishoboka hari umugabo wari ugiye gucuruza arabaza abandi se bigenda gute ati uragenda mukambuka uruzi urunuri bari guhe ko sinzi ubwo ariko iyo yaratekereza abona ko inka yaranguye iriya hakurya ziraje zigeze muri guhe ko zose zirapfuye kandi amafaranga y'abandi yatwawe amafaranga y'abandi yafashe arahombye yicaye mu kirambi cyangwa se mu gitanda ahita ava muri project urumva neza icyo kintu ni gute ushobora gutekereza ko uzahomba utaragerageza ngo wumve ko wahombye buriya abacuruza ingenza bigiraho ibintu bikomeye cyane bagira ikintu cyitwa kwizera kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa ko bitazagera gute udashidikanya ko bitazagera gute pasiteri ugaraza ko hatumiriza nawe sinshaka kwinjira mu madosiye y'abandi bitakomera ndikumwe na mutakiri hano niba umuntu ashobora kwica ukavuga ngo ndahombye ntarahaguruka ugahomba utarahaguruka you haven't even tried ukavuga ngo ntabwo mbishoboye then harimo ikibazo gikomeye so reka tubwiga spirit the courage yo kugerageza ibintu next let me conclude by this when you do things that you are passionate and committed for the success will come after you nukora ibintu wishimye umutima wawe uhaguruke success cyangwa se icyo wifuza kugeraho kizaza kiruka kigukurikira hari uwari wahura n'imbwa yazimiye yabuze iwabo haruguru mu mashyamba yageze ikurikira uyu ubonye wese siko bimeze se nano ziramba zinagaragaza ufite ubwenge bukomeye cyane udapfa gukurikira umuntu uzibona ariko mwahuraga nayo igasa n'igiye kugunga ariko ukabona itangiye kugukurikira ukanayitwara ukayigeza iwanyu kandi atari iyawe kubera ko the dog is trying to see a refuge in you buriya hari n'ubutunzi waba ushaka refuge bukabura abantu bagira gute ubwacu kandi murahari cyangwa uraza tubwira ibyo muri kongo utunze muri ahandi hose mu bihugu bitandukanye ya mani rero amafaranga ari ahandi mudafite so ni ukuvuga ngo niba ukoze ikintu cyose ukoze ubwishyizeho umutima uzaza bikunze icyo ushaka kugeraho kizagukurikira kubera ko cyabonye ko ari wowe nyiracyo ni wowe nyiracyo majority of people fail to succeed because they are driven by wrong motives